bagenzi bacu b'abakongomani tubana hariya cyane cyane ari amoko y'abapfurero n'ababembe ndetse nibihugu bibanye ari amaelema cyangwa se iriya mitwe y'ibihugu bibanye iri hariya no babwira ko batobishobora tibote mu munyamurenge ngo babishobore tuzigwanaho kandi nibyo twadukora tuzigwanaho ntabwo tuzemera ko badutsemba nta nubwo tuzemera ko tuva mu gihugu cyacu ni igihugu cyacu twavukiyemo ni igihugu cyacu tugomba kubamwo tukakibamwo dutekanye dufite uburenganzira cyo kimwe n'abandi bakongomani bose ntaco tubuza kugira uburenganzira nk'abandi bakongomani kuko ni igihugu cyacu turi abakongomani n'uzabigerageza ku gushaka kudukuraho no gushaka kutwambura abo turi bo tibizashoboka turi hose tugomba guhagarara nico gihe rero tugomba guhagarara tukarinda tukigwanaho kugira ngo twisubize agateka kacu tawuzakaduha uburenganzira bwacu tawuzabuduha tutabushatse twenyine tugomba gushaka rero ko twigobotora muri ako gatotezo muri ubwo bwicanyi bwose twenyine ku mbaraga zacu tukabikora kandi turabishoboye tudakwiye kwibagirwa nk'ubwoko dukwiye kwicara twibuka kandi tukicara twibutsa abagomba kuturenganura ko bagomba kuturenganura n'ubundi aribo ari amashyirahamwe aharanira agateka kazi na muntu ndetse na leta y'u Burundi leta ya Kongo yacu nubwo itadukunda nubwo n'uyu munsi ihagurukiye kuturimbura ariko nanone ni ukuguma tugataka kandi ibyo nakubwiye rero nuko abayobozi bawo ntibari bahari ku rwego rwo hejuru urumva uwo mudamu niwe waruserukiye Nations Unies i Burundi yari ahari si amakuru yo kubwirwa wenyine yarabyiboneye abo b'amasosiyete ashinzwe kurenganura abantu bari bahari ntabwo ari amakuru yo kuvuga ngo wenda bumvanye undi muntu ni ibintu babayemo ni ibintu biboneye gusa baracecetse ngo tugume twicwe nk'uko twatwicwa n'ubundi imyaka ibaye myinshi bakaza neza hano muri studio ya Bethany hano dufite umutumirwa wacu imbere yacu imbere y'uko uganiriza abadukurikiye twagira ngo mubanze mubibwire kugira ngo babamenye kandi nyine bakurikire ikiganiro twamaze kwibwirana ni karibu murakoze je nitwe Gikwerere Alexi ndo umunyabyinshi umusaza yitwa Mwenda Tenguha iwacu mvuka ni mu Minembwe aho bita mu Karingi ubwo ndo umunyakaringi okay urakoze cyane mbere y'uko ukomeza twagira ngo tubwire abadukurikiye ko dufite ikiganiro hejuru ya hariya y'intambara cyangwa se ubwicanyi ndengakamere bwabereye hariya mu Gatumba twagira ngo ubanze utubwire ese mu Gatumba ni he mu Gatumba uhazi gute Gatumba ni Burundi ni Burundi ubwo Gatumba ni ku mupaka wa Kongo n'u Burundi aho Burundi bupakanye na Kongo aho bita Buvira niho bita mu Gatumba Gatumba na ahantu hafi na Bujumbura mu rwa mukuru wa Burundi ni mu birometero gusa 200 uvuye Bujumbura Gatumba rero niho abenshi barahamenye na ahantu hamenyekanye ku mabi yahakorewe yakorewe genocide cyangwa se massacre yahabaye bica ubwoko bwacu bw'abanyamurenge buhohoterwa ntaco bazira ubwoko bwari buje buhunze bari baje bahunze n'ubundi leta ya Congo aba bari rero barabaturage bari batuye Buvira bari baje bahunze leta ya Congo bahungiye Burundi bashitse Burundi bagitura karago bakicira ubutsa mu minsi mike cyane yakurikiye nibwo habaye buriya bwicanyi ndabyibuka rwose ndabyibuka nk'aho arejo kuko
inshusho cyangwa se image yasigaye mu mutwe wanje ndi mu bantu ba mbere bahageze mu gatondo batabaye byajoro ryo kuwa 13 rishira 14 hari mu 8 2004 ndabyibuka rwose nkaho byabaye ejo ni image ntazibagirwa ni ibintu byasigaye mu mutwe wanje kara gahinda gakomeye rero ndibuka mu minsi yari banjirije iyo ubwoko bwacu bwiciwe hariya cyangwa se uwo munsi w'ubwicanyi nari mperuka kuja gusura abavandimwe bari bahunze bari muri abo ngabo nyine bari bavuye ubuvira bahungiye hariya mu gatumba nje nari umunyeshuri niga ibujumbura rero mpavuye ntihaciye n'iminsi irenga itatu mvuye gusura abavandimwe nibwo mu gatondo nzutse nitegura aja ku ishuri hari saa 11 nibwo numvise RFI numva bavuze ko habaye kurimbura ubwoko byatuguyeho mu by'ukuri ntawabashaga kuvugisha uwundi ahubwo twese twihutiye gutabara kugira ngo tuje kureba ko hari uwasigaye twagendaga wumva wataye umutwe tuvuye ubujumbura abatubona bose abarundi bakavuga ntaba ni babanye murenge bashize bapfuye gushira hariya mu gatumba tukumva ko nta cyasigaye twarihuse rero tugenda tugera mu nkambi tugeze mu nkambi ndabyibuka ndi mu bantu ba mbere bahageze batabaye tugeze mu nkambi mu by'ukuri kari agahinda gakomeye ni nkaho abenshi babona ko haciye iminsi umunsi ku wundi imyaka 17 irabaye ubwicanyi buhabaye masakiri habaye jenoside habaye yibasiriye ubwoko bwacu mu by'ukuri kari agahinda gakomeye cyane kubona ababyeyi batwikiwe mu mahema abana bato abasaza abakecuru impinja batemaguwe abenshi bagiye bicwa n'amasasu ariko nanone bakabahoreza n'imipanga abandi bari guhira mu mahema imirambo irunze aho ngaho abantu 166 imirambo y'abantu 166 b'inzira karengane mu by'ukuri byaragahinda gakomeye ababyeyi bari gutaka abana batandukanye n'abana batazi y'abana bari urumva batewe mu ijoro bamaze gutegwa mu ijoro habaye gutawanyika umuntu yirukanga akakiza yiwe ababyeyi batandukanye n'abana bakwirimbishwaro bagiye bangara kari agahinda gakomeye rero ntawari kuvugisha uwundi kandi ntawabibonye kari agahinda mu by'ukuri gakomeye ntawabibonye ngo areke kurira habaye amarira akomeye n'abagabo bajya bikomeza bararize cyari igitangaza yari isi yari yagwiriye ubwoko kumva abantu bangana gutyo b'inzira karengane bazira uko baremwe bazira uko Imana yabaremye rero muzumve mu by'ukuri hari agahinda gakomeye kandi n'ikindi cyatubabazaga cyane kandi kikagaragara ko byari ibintu biteguye neza byo kurangiza ubwoko nuko aho hafi hari indi nkambi zari nkambi zibiri zegeranye hari nkambi yarimo abanyamurenge hakaba inkambi yarimo ababembe abapfurero ndetse n'abarundi bari batahutse ariko badafite aho bashikira nabo bari babahitije aho ngaho rero bari ntibigeze bahatera batambuka iyo nkambi batera iyo abanyamurenge kugira ngo bamareho bari bamashije kumaraho ubwoko nubwo ntabapfira gushira ariko murumva abantu 166 ubwo hari hakomeretse inkomeri abantu 116 nizo zari inkomeri zakwiriye ibitaro byose ibujumbura harabari muri Prince Rishashar harabari muri mu bitaro bya Prince Rui kwa Gasore hariya mu mujyi ndibuka rero mpageze ubwo ngubwo mu gatondo haciye akanya gatoya ntawe utaratabaye n'abayobozi b'inzego za leta mu Burundi ku rwego rwo hejuru rw'umukuru w'igihugu Ndomishye Ndayizeye perezida w'ico gihe
yaraje azanye nabandi bakomeye barimo na representant speciale wa ONU ico gihe cyane se waruserukira ONU ico gihe yari umudamu yitwaga Caroline Makaski ndabyibuka kara gahinda mu byukuri ntawe yumanganyije yaba president ntakwiyumanganya ko ari kurimo ngo ni president ngo ninde ibyubahiro byari hasi uwo munsi kuko abantu bose hari yacitse igikuba umuntu wese ufite umutima w'abantu uretse umunyamaswa ko nkabo nyine badutsembye bakatumara undi wese ubwigira umutima w'abantu yarahashikaga ukabona araturitse analize takureba ngo ni president ngo ninde cyangwa se ngo ni ke cyubahiro nta cyubahiro cyari kigihari mu byukuri hari habaye ibintu by'indengakamere ubwicanyi bw'indengakamere uburyo ntabashoboraga kwihanganira no kureba kabiri kuri ubwo rero imyaka 17 irabaye ubwo bwicanyi buhabaye mu gatondo rero ubwo ndavyibuka habayeho umunyamakuru wa radio Bonesha witwaga Basse mbaza umutima yasindutse hamagarwa na pasteri mu gatondo Pasteri Habimana yazindutse amuhamagara mu gatondo amubwira amakuru we yari ataranabimenya amubwira ko habaye ubwicanyi bisha abanyamurenge avuga ko ngo hari insoresore z'abanyamurenge ngo zishaka kubitanga ngo kuri ubwo ngo babishe none ayo makuru gendo yatangaza abase mbaza umutima ntiyashotse bitangaza mu byukuri byari biteye ubwoba ariko abonye ko atabitangaje yahisemo kuzohereza ku yandi ma media cyangwa se ku yandi ma radio za RFI nibwo zatangiye kubitangaza murumva ko nababwiye ko mu gatondo zinduka nitegura aja ku ishuri ariko numvise iyo nkuru kuri RFI bavuga ko rero ubwoko bwashize yarabyiyemereye wenyine ku maradiyo atandukanye yo hagati mu gihugu ndetse n'amaradiyo mpuzamahanga za RFI kuri BBC abumva igiswahili abumva igifaransa wenyine yarabyivugiye avuga ko aribo batsembye ubwoko bw'abanyamurenge aribo bisha abanyamurenge abisubiramo kenshi igitangaje rero gitangaje rwose kibabaje ubwoko cyongera gahinda cyangwa se nko gusubira ugashimangira umusumari mu gisebe gutoneka igisebe nuko iyo myaka 17 irangiye nta butabera buhabaye kandi abicanye barabyivugiye bonyine barabivuga ku maradiyo isi yose yumva ariko ntibakurikirana imyaka 17 mu byukuri warigambye ko wishe abantu barenga 166 ugasiga abandi ari inkomeri uba mugaje barenga 116 warangiza ukamara igitangaje rero nuko imyaka 17 irangiye nta butabera abiciwe ababo bigeze babona imyaka 17 umunsi ku munsi kuva 2004 kugeza uyu munsi aho twatwizihiza cyangwa se twibuka abacu ku nshuro ya 17 mu byukuri ni agahinda gakomeye ni nko gusubira kudutoneka ni nko gushimangira umusumari mu gisebe kumva ko abatwiciye abaduhekuye abisha ababyeyi abisha abana abisha impinja zinzira karengane zizira ubusa uko baremwe nta kintu na kimwe bakwitwaza cyangwa se bo kwisobanuraho cyatumye babica bakaba bidegembya imyaka 17 ishize ndetse mu kubagororera babashize mu nzego za leta aho ndavuga Habimana Pasteri Habimana wenyine wabyiyemereye ku maradiyo atandukanye avuga bisubiramo ko ari parti yabo ya FNL yakoze ubwo bwicanyi ariko akaba yidegembya
ibyo yavuze birabitse birahari amajwi yiwe yiyemerera arahari ariko mu byukuri turibaza ndetse ubutabera buzaboneka ryari ninde uzaturenganura ninde uzatuheza ubutabera bukwiriye kuba ababikoze abicanye bakabiryozwa bakaryoza ibyo bakoze biyemereye hari wagatorwasa wari umuyobozi wa FNL ubwo ngubwo mu minsi mikeya yakurikiyeho nibwo yavuye mu ishyamba agororegwa mu kumushyira mu nzego za leta mu by'ukuri kuri inshuro n'ubundi tuduceceka turakomeza tubaze mwese ubutabera burihe ubutabera burihe ninde waturenganura ninde warenganura ubwoko bwacu bw'abanyamurenge bukomeje gutotezwa n'ubundi n'ubu nyine tuvuga n'ubu nyine tuvuga iwacu niko bimeze twicwa na leta n'abandi bava mu bihugu by'ibibanyi by'ibituranyi n'amoko duturanye kandi nta na kimwe batuziza tugatekereza mwese iyo leta itarigeze ituvuganira kuva umunsi twishwe leta itavuganira ubwoko bwayo itavuganira abantu bayo kuko ndabyibuka kuva abantu bapfa mu Gatumba habiri ya jenoside yo mu Gatumba ntabwo leta yigeze ibijamo ngo ishakishe ubutungane cyangwa se ngo abarenganye abiciwe ababo ababikoze rero ngo bashirwe imanza leta nta intervention imwe yigeze ikora ndavuga leta ya Congo nta kintu na kimwe yigeze ikora usibye ministre vice president Azariasi niwe waje ico genda byibuka tushingura abacu agerageza kuvuga ariko nawe yavugaga nk'ubwoko nk'uvugira ubwoko bwiwe ariko nta intervention ya leta yigeze ihaba kugeza ubu nyine ni igitangazo biratangaje kuvuga ngo leta ya Congo iracecetse abantu n'ubu nyine ikomeje kubarimbagura n'ubundi nabaguye mu Gatumba baje kwicirwa mu Gatumba ariko bahunze leta bavi buvira yari leta bahunze igisirikare cya leta gishaka kubica bahungiye mu Gatumba n'ubundi ndahamya ko harimo akaboko kabo mubishe ziriya zirakarengane ndabizi neza ko harimo na leta kuko bavugaga igifurero bavugaga iringara bavugaga ikibembe abicanye bisigura ko bari bavuye buvira n'ubundi ari babandi bari bahunze aribo babakurikiranye baza kubikiraho bari barotse ubuhungiro mu by'ukuri nari mvuze nti tugomba guceceka tugomba guhaguruka tukigwanaho tukavuga abafite aho bavugira bakavuga tukavuga tukareba ko turenganurwa turabizi neza abanzi ni benshi bahagurukiye ubwoko bwacu n'ubu nyine imigambi ni myinshi ariko kandi tugomba kuvuga tukarenganurwa turabizi Imana ni nkuru nubwo batoturenganura ariko hari igihe tuzorenganurwa hari igihe abakoze amabi bari ababyiyemereye ibihe bizabihe ibindi bigahinduka ndabizi ko hari igihe bizashika bakabibazwa kandi bagahanwa bikwiranye n'ibyo bakoreye inzira karengana sawa urakoze cyane ikiganiro mutugiriye kandi kabashimira n'abadukurikira kugira ngo babashe kunogerwa n'ibiganiro byacu ducisha kuri no channel ya Bitani mbasaba ko kugira ngo muzaza mukomeza kubona ibiganiro byacu nuko mwazakora hano hasi mugakora ku mutuku handitse subscribe mukaba abone kuri urubuga ikindi nanone mukabisangiza n'abandi kugira ngo abatabizi babimenye hanyuma tukiraho ikibazo twashaka kukubaza turashaka kukubaza ese ubwo bwicanyi bwabereye mu Gatumba abo bicanyi bakoresheje izihe ntwaro bakoresheje ubuhe buryo cyangwa se binjiye bate mu nkambi yari irinzwe n'abasirikari ndetse n'umutekano wa Loni cyangwa se banyiri nkambi babatujaho ni gute bo babarinjiye ni gute bo barateye kugira ngo babashe kwica abantu urakoze mu by'ukuri abicanyi nk'uko warubajije baje bitwaje ibikoresho byo kwicana bitandukanye bari bafite imbunda bari bafite imipanga bari bafite amayisanse
bari bafite n'amagrunete kuko ibyo mvuga nje nabonye abapfuye abari bishwe nabonye imibiri yabo uko bari bishwe harabari bishwe n'amasasu baraswa cyane kabagerageje nko guhunga bigwanaho bahunga harabandi wasangaga bashwanyagujwe na za grunete ugasanga batwikiwe mu mazu mu byukuri ureba basa usanga hari poudre bakoresheje cyangwa se nka petrole mu buryo bwo gutwika kugira ngo batwike rwose bamareho ndetse hari nabandi bagiye bahoreza n'imipanga bari batemaguwe rero bari bitwaje ibikoresho z'uburyo bwose bishobora kwica kuko bari baje biteguye ari ukurimbura naho baje baturutse baje mu ijoro abantu baryamye gusara bavuga ko nakubwiye ko nje nigaga ibujumbura niyo narindi nazindutse kare ntabara nari mfite abavandimwe ubwoko bwacu niho bwari buri numvaga ko ngomba gutabara rero nashitseyo mu ba mbere ubwo butabazi narabukoze twagerageje ku gushakisha abagihumeka bari bakomeretse kugira ngo turebe ko tubevakiwa turebe ko babona ubutabazi bw'ibanze twasanze hari n'abandi bagira neza bari bahageze ndetse n'abasirikare b'abarundi wari ubaje ndetse byagenze gute kugira ngo bashobore kwicwa bigeze aho ngaho kuko umwanzi cyangwa se abo bicanyi baraje barica baratemagura barahorereza barikura baragenda mu by'ukuri inkambi nk'uko tubizi ziba zirinzwe zakagombye kuba zirinzwe ariko iyo nkambi rero yari inkambi ya transite kuko babyita yari irinzwe n'udusirikare dutukeye udusirikare dukeya tw'abajandarume nitwo twari tuyirinze ariko bugufi bwaho hariho brigade y'abasirikare brigade ya Gatumba iri hafi cyane aho ngaho nko mu kilometre kimwe niko novuga hafi cyane y'inkambi gusa muri uko gutera bivugwa ko babanje kuja batumye igikundi kimwe kija gutera inkambi kugira ngo gihuze abasirikare be gutabara nabo bari mu nkambi twari udusirikare duke twahise duhunga turikura turahunga tukisa yabo hasigaye ga impunzi ziricwa nuko byagenze iyo brigade rero yaje gutabara isanga ibintu byarangiye abantu bishwe uburyo bagiye bahorereza bakagenda batema wa wundi utaracikana barashe imipanga batemaguwe abandi batwikiwe mu mazu wasangaga imirambo kurya abantu bari bakiryama numva babateye saa sita za nijoro zirenga mu by'ukuri baratema barica uko bashaka baratwika barikura baragenda nuko byagenze rero abicanyi nuko binjiye mu nkambi nuko bisha abantu sawa turabyumva ibintu bibabaje kandi biteye agahinda kubyumva no kubibona ngira ngo abadukurikiye murimo murabibona ibyagiye biba ubwicanyi bwa ndengakamere bwabaye ku banyamurenge ariya mu Gatumba bari bahunze nanone bahunze intambara bageze mu nkambi bakiriwe n'igihugu cy'u Burundi bakiriwe na leta y'u Burundi ndetse na UN yari bacumbikiye baraterwa baratemagurwa dore uko babaye dore inzirakarengane abana abagore bagiye bicirwa mu mazu mu nzu mu nkambi batwikwa batemagurwa kuko tumaze gukurikira umutumirwa wacu wahabaye bakimara kwica abantu rero mu rwego rero tugira ngo nanone mutubwire ese ubwo ngubwo mukimara kuhagera nibande batabaye nibande bahageze ese ikintu cyo gushingura cyabaye gute ibibazo byahabaye uko byagiye bimera ushobora kubitubwira murakoze cyane kubaza icyo kibazo ubwo rero tuhageze twasanze abanyamakuru bamaze kuhagera murabizi ko batazatangwa bari bamaze kuhagera bafata ishusho bafata amayimaje y'ibyabereye aho ngaho hari hamaze kugera inzego z'umutekano harimo abapolisi harimo abasirikare urumva ko bari na bugufi cyane ni nabo bahageze
ubwo aduyi cyangwa se abo bicanye bamaze guhunga bahise bahagera ariko nuko ntacu baje barukora basanze kera bisha abantu bikuye ariko mu kuhagera nabo bari mu bantu bahageze mbere kugira ngo babashe kwevaki wa abari inkomeri banegeranya imibiri y'abari bamaze gupfa hariho rero abanyamakuru hariho amashyirahamwe arengera akateka kazi na muntu cyangwa se atabara imbabare yari amaze kuhagera za seriseri Croix Rouge bari bahari kugira ngo babashe kureba ko hari icyo borokora hari uwo babasha gutabara wenda warashwe ataracikana kandi barabikoze hariho abenshi bevakiwe imodoka za seriseri zagiye zibikora zitwara abantu inkomeri zibatwara mu bitaro I Bujumbura urumva rero nta muntu wasigaye kuko nakubwiye na perezida wa Repubulika icyo gihe ari Domitien Ndayizeye n'umudamu waserukiraga sekretari wa ONU mu Burundi yitwaga Caroline Makaski nawe yarahari yarahageze mu batabaye mu by'ukuri cyari kivange cy'abantu utashobora kumenya ngo ninde bigenza gute nakubwiye ko nta ivyuzubahiro nta byari bigihari kubera ishusho yari iraho ngaho kari agahinda kuzuye abantu kubona mu by'ukuri abantu barenga ijana abantu ijana na mirongo itandatu na batandatu biciwe aho ngaho imirambo iri aho ngaho imbere yacu ntawarukiye ureba ngo si uyu ninde ntawe utaratabaye abarundi baragerageje baratabara b'abanyagihugu b'abaturage basanzwe abasirikare abapolisi inzego za leta abanyamurenge baturutse I Bujumbura ku bwinshi bari baje ndetse nabo bari batewe bari mu nkambi bamaze guhunga rero mu gatondo bucagurikanye umwanzi bamaze gusubira y'amasasa hoshe nabo baragarutse baza kureba ko hari umuntu wo barokotse mu bari bamaze mu bo batabonaga batari kumwe nabo hari abari batabanyitse ariko kandi hari n'aba nabari bagitabanyitse hari n'abandi bari bishwe buri muntu wese yazaga ashakisha ko yobona uwiwe wenda akiri muzima amarira ari menshi murabyumva agahinda ari kenshi amaso yuzuye amosozi byari bibi cyane imyaka ibaye 17 abenshi bavutse byarabaye ubu ni abagabo bakuru abandi babyumva nk'amakuru ariko mu by'ukuri si ikintu dukwiye kwibagirwa ni ikintu tudakwiye kwibagirwa nk'ubwoko dukwiye kwicara twibuka kandi tukicara twibutsa abagomba kuturenganura ko bagomba kuturenganura n'ubundi aribo ari amashyirahamwe aharanira agateka kazi na muntu ndetse na leta y'u Burundi leta ya Congo yacu nubwo itadukunda nubwo n'uyu munsi ihagurukiye kuturimbura ariko nanone ni ukuguma tugataka kandi ibyo nakubwiye rero nuko abayobozi ba ONU bari bahari ku rwego rwo hejuru urumva uwo mudamu niwe waruserukiye Nations Unies I Burundi yari ahari si amakuru yo kubwirwa wenyine yarabyiboneye abo b'amasosiyete ashinzwe kurenganura abantu bari bahari ntabwo ari amakuru yo kuvuga ngo wenda bumvanye undi muntu ni ibintu babayemo ni ibintu biboneye gusa baracecetse ngo tugume twicwe nk'uko twatwicwa n'ubundi imyaka ibaye myinshi kandi mu by'ukuri ikibabaje nuko abicanyi nubwo harimo abavugwa ko bavugaga ururimi rw'igikongomani kibembe n'izindi mvugo z'umuri est ya Congo ariko kandi harababyivugiye ko bicanye babitangariza amaradiyo ubu baridegembya bari mu nzego za leta ndibuka 2013 bashatse procureur général wa Repubulika y'u Burundi yitwaga General Ndikumana General Ngendakumana yashatse gukurikirana cyangwa se kubyutsa iyo dossier ariko ntibizamukundira taho yayigejeje nawe ariko niwe washatse nko kugerageza kuyivuga no kuyizamura ariko igitangaje nuko ubwo hari 2013 2015 nibwo Agathon Rwasa yatorewe kuba
premier vice president wa assemblée nationale y'igihugu urumva bamushira mu ntera ahubwo mu nzego za leta bavuga ko ngo afite immunité ngo adabasha gukurikiranwa muzo kuri kugeza n'ubunyine ubwoko buri mu gahinda arabasizwe impfubuzi zasizwe zapfushije ababyeyi harabamaririye bamaririye pe harabandi bagiye basigaza akana kamwe ako ngako rero kishwe na gahinda ubwoko bwishwe na gahinda kubera kutabona ubutungane kuko bakunze kubivuga abarundi kutabona ubutungane nta butungane twabonye nta justice nta kurenganurwa ubutabera ubutabera nta butabera buhari abo bana rero bafite ibisebe abo basizwe ubwoko muri rusange dufite ibisebe ku mitima turasaba rero mu byukuri ababishoboye bakomeze bavuge turebe ko twazarenganurwa umunsi umwe kuko nta kidashoboka abicanyi babikoze hari amajwi yabo yafashwe bazivugira kandi bishe ubwoko bishe abantu ibimpunzi badafite ikintu na kimwe boziswa kugira ngo babashe kwicwa usibye gusa uko baremwe kwicwa gusa ngo nuko baremwe uko bari kandi nabo sibo bigize ko n'Imana yabaremye gutyo rero imyaka 17 turakomeje dusaba ubutabera ubutabera turenganurwe abakoze ibyo bareke kuguma kwidegembya turababona tukumva imitima irashengejwe tukumva turababaye kandi tukumva turatonekaye mu byukuri leta y'u Burundi yabonye ibyo bintu yayakiriye impunzi ibihagurukemo leta ya Kongo ibihagurukemo abanyamurenge twese hamwe twibuka ariko kandi dusaba ubutungane ko tugomba gukora ubutungane tukarenganurwa abadukoze mu nda baduhekuye bagakubitwa intaye mu gahanga mugari wa Barundi bakabazwa ibyo bakoze yego urakoze cyane ku kiganiro tugiranye twagira ngo nanone tukiraho tuje ku kintu cyo kureba abacitse ku icumu abacitse ku icumu bagatumba kuko hari izungomeri hari nanone nabagiye barukuka babana bagiye bacika ku icumu ndetse n'abantu bakuru izungomeri zose zari mu bitaro bunyine barahari kandi ibi byose barabiviva barabibona rero nagira ngo ubwire ico ubabwira cihumure kugira ngo babashe guhumurika kandi babashe gusubizwa mu ntege mu byukuri barahari barahari abana biciwe ababyeyi hari abiciwe inshuti hari abiciwe abavandimwe naje ndimwo hariho data wacu wari hariya yiciwe umwana ndetse na muramu we warupanze muwiwe n'umuhungu warakomereka abo bose ni inkomeri cyangwa se basigiye ubumuga n'ubwo bwicanye mu byukuri abo bose turabihanganisha bakomereze bihangane ibihe byarabaye bibageraho bigera ku bwoko twese hamwe twarababaranye kandi turabizi ibisebe n'ibishasha nubwo iyo myaka 17 ishize ariko birumvikana umubabaro ni mwinshi agahinda ni kenshi intimba ni nyinshi nakubwiye ko njewe isa nkaho ari byabaye ejo kuko ni image itazava mu mutwe wanje y'ibyo nabashe kubona uwo munsi rero ndabihanganisha rwose abasizwe n'ababyeyi abiciwe ababo ubwoko bwose bw'abanyamurenge muri rusange ndabihanganisha twihangane dukomeze twibuka abacu kandi dukomeze turekarame ubutabera twizera ko umunsi umwe tuzakorega ubutabera abakoze ari amahano abatwiciye abacu abatwiciye ababyeyi abatwiciye inshuti ko umunsi umwe bazobibazwa bakabihanikwa turabyizeye rwose Imana ni nkuru nubwo abantu batoturenganura ariko turabizi Imana izaturenganura kandi ngo uwicisha inkota nawe yicishwe yindi kandi byose bibera hano ku isi turizera ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi hazabaho ubutabera
murakoze cyane reka nanone dusubire kuri bariya bashobora kuba barabikoze n'ubu ndetse bakibikora bakurikira ubwo kubwa abanyamurenge bashaka kubwica no kuburangiza hari uyumbe ushobora kubaheza hariho mbese ijambo ushobora kubabwira ibyo vuze ni amateka maremare amwe twagiye dusanga hari yarabayeho nk'ibizamurere twumva hari izindi ntambara twagiye tubamwo duhari turi bazima tureba turi bakuru intambara z'icenda gatandatu intambara z'icenda umunani intambara za bibiri na kabiri ndetse n'ubu nyine intambara zirahari kandi zose zigamije gutsemba no kumaraho ubwoko izo zose kuva icyo gihe cya murere tutarabaho kugeza ubu nyine tibigeze bacogora umwanzi n'ubundi arahagaze kugira ngo atsembe ubwoko abumare ibyo bakoze mu gatumba ndetse n'ahandi hatandukanye murumva ko byagiye biba imyaka itandukanye nubwo nagiye mvuga nsibura imyaka imwe imwe cyangwa intambara zimwe na zimwe ariko ni ibintu bitigeze bihagarara iyo niyo myaka za basikire nyine biba mu buryo buri hejuru cyane ariko ubwicanyi ntagiye butigeze bukorerwa ubwoko bwacu bw'abanyamurenge n'ubwicanyi bwakomeje n'ubu nyine bukomeje kandi twicwa n'abakongomani twabanye twavukanye twakuranye twavutse twese turi kumwe hamwe twabanye je uyu mubona imvugo zabo ndazizi ikibembe ndakizi igipfurero ndakizi ni abantu twakuranye ariko n'ubu kugeza ubu nyine bavuga ngo bagomba kudutsemba bakatumaraho ngo tugomba kubana nabo kubera gusa uko twaremwe nico batuziza mu by'ukuri kandi ntabwo ari abo bakongomani bonyine ntabwo ari abakongomani bonyine ahubwo n'ibihugu by'ibibanyi nabyo bifatikanyije uwo mugambi ndetse n'uwa kera ntabwo ari uwa none murumva ko igihe cya murere ibyo gihe bya 1996 98 za gatumba masakire zagiye ziba ahantu henshi hatandukanye n'ubu nyine ubu tuvuga hariho imitwe y'abanyamahanga iri muri Congo iri iriya ruguru iwacu mu misozi miremire yari yinkiramara yica abantu iramara n'udusigaye dukeya ishaka kugira ngo itsembe imareho mu by'ukuri barahagurutse ariko turabizi imana n'inkuru ntabwo abantu bose bapfira gushira kandi turizera ko imana iri kumwe natwe izakomeza kubana natwe mukomeze mu byihanganire rwose nubwo bimeze gutyo nubwo abantu bahagurutse kugira ngo batwice ari amoko yose ndetse n'abanyamahanga b'ibihugu by'ibibanyi bose bohaguruka babigerageje kera ariko kenshi ariko nanone ntabwo badutsembye ngo dushireho kandi turizera ko tutazashiraho ijambo ubwira bareba twicara bemba bapfuriro n'abanyitu ntayo mahanga aza kubafasha ni irihe mu ijambo rimwe nobabwira nuko umunyamurenge ntabwo bashobora kumwica ngo bamurangize ntabwo kwica umunyamurenge ngo bamutsembeho ashire hariho jenoside zagiye zikorwa kuri iyi si hari jenoside y'abanazi bigeze bashaka kwica abayahudi ngo babamareho ariko ntibashizeho n'ubu barahari bafite igihugu kinini igihugu gitekanye igihugu n'abandi bifuza n'ibindi bihugu byifuza kubera organization yabo kubera ubutwari bwabo hariho jenoside yakorewe abanyarwanda nayo yarabaye bashaka gutsemba abatutsi jenoside yakorewe abatutsi bashaka kubatsemba ngo babamareho kandi barabishe bishe miliyoni ariko miliyoni irenga hafi miliyoni zibiri z'abaturage nk'uko babivuga ariko nabo ntibashize barahari abatutsi barahari ntibashize nubwo bari bahagurutse ngo babatsembe babamareho cyo kimwe n'iwacu rero nk'abanyamurenge icyo nabwira bariya bakongomani bagenzi bacu b'abakongomani tubana hariya cyane cyane ari amoko y'abapfurero n'ababembe ndetse n'ibihugu bibanye ari amayelema cyangwa se
iriya mitwe y'ibihugu bibanye iri hariya no babwira ko batobishobora tibotemba umunyamurenge ngo bashobore tuzigwanaho kandi nibyo twadukora tuzigwanaho ntago tuzemera ko badutsemba nta nubwo tuzemera ko tuva mu gihugu cacu ni igihugu cacu twavukiyemo ni igihugu cacu tugomba kubamwo tukakibamwo dutekanye dufite uburenganzira cyo kimwe n'abandi bakongomani bose ntaco tubuza kugira uburenganzira nk'abandi bakongomani kuko ni igihugu cacu turi abakongomani n'uzabigerageza ku gushaka kudukuraho no gushaka kutwambura abo turi bo tibizashoboka nibyo uko ndi kuri reka nanone komeje ku ijambo ryo kwirwanaho nagira ngo ubwire abantu uburyo bwo kwirwanaho uburyo bashobora kwirwanaho kubera ko kuva mu gatumba kugeza ubu abanyamurenge bagiye batatana mu bihugu byo hirya no hino ku isi bagiye mu mahanga hirya no hino kukubizi batataniye hirya no hino kubera intambara uburyo bwo kwirwanaho ushobora kubabwira cyangwa se buri muntu wese uburyo ashobora kwirwanaho kugira ngo dushire kariya gasuzuguro cyangwa se tumare kariya gasuzuguro twatugirirwa n'abaturanyi bacu ni ibihe nk'uko bivuze mu by'ukuri twaratatanye dukwira isi dukwira isi tuja mu bihugu byinshi bitandukanye ariko nanone hari abakiri mu imuhira hari abakiri imuhira basigaye mu gihugu natwe abagiye barimo nanje batari mu gihugu ntitugomba kwifumbata ngo ubwoko bushire ngo dutsembwe dushireho twambugwe igihugu twambugwe uburenganzira bwacu aho umunyamurenge wese ari yaba uri mu gihugu yaba uri hanze y'igihugu muri mu bihugu by'ibibanyi ndetse no hanze cyane kure tugomba kumva ko kwigwanaho ari ukwigwanaho aho uri hose ukigwanaho nibyo bijya natangiye mvuga zo gushakisha ubutabera aho umunyamurenge wese ari agomba gushakisha ubutabera tukarenganuka aho dushobora kugera tukahagera tukabibwira aho dushobora abo turenganura nubwo mu by'ukuri tubibwira bica amatwi n'abigiza nkana kuko hari abigiza nkana babizi batagomba no kubibwirwa ahubwo bakagombye kuturenganura kuko babizi bazi amakuru yose babibayemo ariko mu by'ukuri ntitukwiye guceceka tukwiye kuvuga tukarenganurwa tukigwanaho kuko bakunze kubivuga ni ijambo ryiza cyane kwigwanaho ubundi iyo udafite ukugwanaho iyo udafite ugutabara tugire ukugwanaho tugire uwo kwirukira ugomba guhagarara rero ukigwanaho ni bya bindi bavuga ngo iyo uhize impyisi cyane izigera aho gihagarara igahagarara ikarinda ikigwanaho twarahizwe cyane twarirukanwe mu gihugu cyacu turangazwa ariko aho turi hose tugomba guhagarara nicyo gihe rero tugomba guhagarara tukarinda tukigwanaho kugira ngo twisubize agateka kacu ntawe uzakaduha uburenganzira bwacu ntawe uzawuduha tutabushatse twenyine tugomba gushaka rero ko twigobotora muri ako gatotezo muri ubwo bwicanyi bwose twenyine ku mbaraga zacu tukabikora kandi turabishoboye urakoze cyane nk'uko ubivuze tugomba kwirwanaho mu buryo bwose bushoboka kwirwanaho ni ugukoresha amaboko yacu imana yaduhaye ibitekerezo byacu imana yaduhaye ubwenge bwacu ndetse n'ibintu byacu dufite tukirwanaho mu buryo bumwe n'ubundi kugira ngo twikure nanone mu kibazo cyangwa se mu ntambara twatewe n'abaturanyi bacu n'igihugu cyacu turagushimiye ku kiganiro tugiranye imana ibumusha kandi ndizera ko abadukurikiye bakomeza kunogerwa n'ibiganiro byacu kandi bakurikira kandi bibuka kandi duharanira kurenganurwa duharanira ubutabera kugira ngo tubashe kuzarenganurwa n'amahanga ndetse dusaba n'imana ko ishobora kuzadufasha
tukarenganurwa kubera kuko ubwo kugabanya murenge twararenganye kandi twakomeje gutotezwa by'indenga kamere mu buryo n'amahanga arebera mu buryo n'isi izi ikibazo cyacu ariko kugeza ubu nyine tutarasubizwa cyangwa se tutararenganurwa n'ubutabera butaraba cyane cyane hano mu Gatumba kuko mubibona ibi byose byagiye biba dore imirambo dore abantu bapfuye dore uko byifashe abantu gutwikirwa mu mashitingi isireba imyaka ikagera 17 nta uravuga nta urafatwa nta urahanwa kikintu nagahumamunwa kandi n'ikintu cy'akarengane karenze rero twagira ngo usezere abadukurikiya bose kugira ngo ugire icyo ubabwira cyane cyane mbabwira ko mu rwego rwo gukomeza kuzamubona ibiganiro byacu rwose bitabagoye mushobora gukora subscribe ikindi mugakora comment mukatugira inama mujo dukora tubagezaho amakuru tubagezaho amateka tubagezaho ndetse n'ijambo ry'Imana kandi ikindi ibi byose tuba dukora bya video mukabisangiza n'abandi kugira ngo tubashe twese kugira inama no gushigikirana murakoze cyane usoza ubwira abadukurikira ijambo rya nyuma rya recommendation soza rero ejo ni wa munsi ngaruka mwaka duhora twibuka abacu badukuwemo bishwe bishwe bunyamaswa bishwe bazira karengana bazira ubusa bazira uko baremwe gusa nta kindi kintu na kimwe bazira uretse uko baremwe gusa umunsi wejo rero tariki 13 2021 imyaka 17 irakwiye iruzuye neza abacu bishwe ni nkaho abenshi bumva ko ari imyaka myinshi ariko njewe bibayemo nje wahabaye nababwiye ko nahabaye mu gatondo ari nje ndi mu bantu ba mbere bahageze abantu bamaze gupfa imibiri ikiri gusha bikiri bigikomeye cyane murabyumva rwose muzi kuri ntimwumve ko ari bya kera ntimwumve ko ari amateka ya kera ahubwo buri munyamurenge wese ahari abizirikane abizirikane ejo twese tuzozinduke tuja kwibuka bacu tuzozinduke tuja kwibuka bacu so kwibuka gusa ngo bibe nk'umuhango ahubwo ni kwibuka biri ku mitima yacu kandi tubasabira ubutungane tubasabira ubutabera tuvuga dutera hejuru kugira ngo abasizwe ziri amfubyi bari abana bari biciwa babo ubwoko bwose bwababajwe na biriya nta munyamurengo utarakozweho na kiriya kintu na buriya bwicanyi twese duhaguruke rero tuje kwibuka bacu kandi dusaba ubutungane dusaba ubutabera ko tugomba gukora ubutungane mu by'ukuri ntibikaba ibintu byo gusigara aho ngaho cyangwa ngo abatoya ngo base n'ababyibagirwa cyangwa ngo base n'ababirekera aho ngaho ngo byarabaye byarabaye tugomba guhaguruka tugakomeza tukavuga tugakomeza tugatera hejuru dusaba ubutungane kugeza ababikoze babiryojwe bariya babikoze bidegembya guhera kuri Pasteur Habimana wabyiyemereye ndetse avuga ko ari parti yabo bagashigwa mu butungane bagahanwa batarahanwa rero ntituzatuza tugomba kukomeza tukabivuga kandi tugakomeza twibuka abacu badusize bazira karengane mu by'ukuri ndabakomeza kandi babwira ko Imana ni nkuru irahari turizera neza ko umunsi umwe tuzabona ubutabera abakoze biriya byose bakabibazwa ndabyizeye rwose kandi mukomeze mwihangane mwihangane ni ibihe bigoye ariko dukomeze twihangane murakoze cyane namwe murakoze cyane nakagaruka